Ngiri mo lagaze. Sote mwenye nyampo kubesho. Ndari ngiri mo duka. Ya mduka ni yawe. Na kutuwa chena transporo ndende. I'm going to go to the house. None se kuri kuvuga gutyo kuri kuvuga gutyo batarago umujama wacu ataraza mu mwana noneho ngurire rega wibuke ko hari nini namara utararwana okay rega nje kandi wibuke nje nzagusubiraho kera uzansubiraho kera mu gitondo araza ntaga ari nje uri bukure uze kubibwira wa mujama wundi kandi uzabanza ariko ubyo urimo nibiki nibiki se nyine mugitondo araza ngewe aragahunda ubundo wanyuma gutyo tubonana ndo wanyuma ariko ntabwo nagiye ku mwari w'inyuma nzabanjye kugukora kugarukaho navuye ku mujama wanyu bitinze bizaza wabibonye ibyo wakoze ubundo ndo umva baca umugani ngo iki muna kwifurije ngikukubire kabiri nge nzagukubira gatatu sha rwose muri discipline haje ndakwemerera umujama wanyu umva nese nakujya mu mujye kugushaka za staff nako njya umana wa musenze n'umugore mamagara wa motari basaza nyitwari Yes, you can be very good in the middle of the day.
Ah, agora o Rio de Janeiro. Olha,
Thank you.